Nitwa Wanny Mutoni. Nakuze nk'abandi bana bose. Nderwa n'umubyeyi umwe. Kwiga bigoye. Naho nsoreje mbura akazi ndetse n'urukundo rwo mu buto bwanjye. Ubuzima bwakomeje kutubera ingorabahizi. Mpitamo kujya gukora akazi ko mu rugo. Nubwo nako bitanyoroheye. Gutotezwa, guhagikwa, iryo funguro ryanjye. Dukora iki? Okay, ngaho genda. Sawa, gomeza ujye unyimyoza. Ndabona utangiye kuzamura urutugu. Ndaje ngufatira imigambi. Sawa ndaza kubwira mama uko bushira. Iyombimenya nari kwihitiramo. Aho mvuka nari guhitamo uwo nkunda. Sheilla? Sheilla? Nzamye inkweto. Iyombimenya nari kwihitiramo. Aho mvuka nari guhitamo uwo nkunda. Yava ndi gukererwa. Cyangwa kazi nshaka. Iyombimenya izahahise. Sheilla? Grandpapa. Kakwana. Nabitabye. Kuva ryari nkubwira ngo unze n'imutubanze inkweto zidahanaguye. Urabona ukuntu izi nkweto zisa? Ariko papa urabizi neza ko njye atari njye ushinzwe guhanagura inkweto. Ntabwo ushinzwe, njye ntabwo ushinzwe guhanagura inkweto. Uvuze? Ntabwo ushinzwe guhanagura inkweto, hari umukozi ubishinzwe. Nta soni! Hasoni. Mama, ase ni biki? Ubaye iki wowe? Ubaye iki? Ubaye iki? Eh? Papa muzima. Se ngungu umukubitiye. Ubu iki gihe cyose uyu mwana amazeho ku isi, ubu munsi nibwo wibuse kumukubita. Sheno ndimo ndabaza. Nose umukubitiye iki? Bamwajije. Ukoze iki? Akora nawe icyo yabakoze cyose ntabwo afata mu mukubiti. Reka mubwire mama Sheilla. Korera abaje ndabirangira. Ire kuntu izi nkweto zisa. Ire kuntu zisa. Nase nimba ari nibyo muri gupfa iyo mbwira nkaza nkabikora. Ngo? Ariko mashira. Iyo mbwira nkaza nkabikora nase ariko kumukubita. Ubona udaspoiling atari ufatiye amene mu guspoiling umwana wawe. Kumuspoilinga gute se? Ndahari umukozi arahari. Ariko uzi ko ejo aza umugore. Yesu uri kumutegura mu kiwo. Naye nugakomeza ibintu. Nari kubikora n'ubundi nijye usanzwe ubukora. Cyangwa se umukozi akabikora. Akora ngo bafata mu gihe kumukubita. Okay, komeza urere gutyo. Komeza urere gutyo. Nzaba ndi. Ubuzima ni indorerwamo ibintu byiza byose biri imbere yanjye. Ese navukiye kuruha biranze mpindutse makurwa. Agahinda n'ikishakagira mubi. Ese kuki nge mana ingaruka
kazama kosa ntazi nyine gutabarwa hari inzozi zanjye saba impamvu Iyombimenya Shana fresh nari ndyamye man. Uvuye mu kazi amasaha? Mvuyemo ariko ndarushye byatari. Ndyamye. Umutwe wankubise byaganje nijoro natinze kuryama. Niba uri kuruhuka mani. Ahubwo se amazi ku mazi wamwe. Ushaka amazi se? Ushaka amazi afite inyota kabisa. Ari bikanye kuza. Ese ko yaje nje kunywa amazi cyane man. Amazi ni ingenzi mu mubiri bro. Uzashwana n'inka ndakurahiye. Izuba ryera uraribona ariko sigaye sigabone izuba ririmo kuntu rimeze. Ishango riramena aya matungo gahanga. Nese ngo mu kazi bimeze bite? Sha mu kazi biragenda. Se ubundi kutaza kunsura bimeze bite? Mu kazi se? Ese uzasubira ryari? Oya, mu kazi nzapanga amagera n'ubundi ndi gushaka kugura agatelefone gatoya ko gukoresha. Ndananiwe byatari. Noneho biriya biboro, hari ibiboro ndi kudesigninga kuri machine. Mane kumara gukora projet noneho urumva ugasanga ntabwo wabisavinze ugasubiramo. Ese ikibazo cyane kimwe. Waje kuruhuka bro, waje muri vacances. Ariko ibintu byaje kwistressa byo kugenda ukirirwa mu ntuza mu mashini mu biki. Waje muri vacances man. Ntabwo ntekereza ko waruhuka ugifite mu mutwe yakora neza. Se agataho. N'ubu nacyana witamo naki. Ngo kifashe kuruhuka se? Waje muri vacances. Ahubwo n'umunaniro mfite nabo ushobora kuturuka kuba nyine ntaragira uko nigenza. Amafaranga wazanye? Ahubwo naki. Wanze kubona bunegeniga yawe kuva muri secondaire. Urabizi. Ariko se ntabwo cyane ufite uri gutamo. Njyewe nagutamo guti nawe. No kwishyura inzu tubikarangira. Nawe ufite ikibazo mani. Nk'ubu buje ugafata amazi muri firigo ibintu byose. Wazanyihamagariye. Kore cyo guhamagara. Wambwiye se nkakuzaniraho ikintu gikaza. Yamye mubera mu buzima. Nawe ndi mani ibintu by'ibyana urumva ndakizera neza ko mukunzi wanjye tuzabonana wenda. Ntekereza ko ibyo nakora naba hari umuntu uciye inyuma kandi sometimes kuba wicira urubanza ntabwo bari byiza kabisa. Byiza umushaka. Byiza umushaka. Narashakishije ntabwo ndamubona. Gusa nyine numva mfite ibyiringiro ko nshobora kuzamubona. Kuko Imana ntabwo u Rwanda ari runini ku buryo washaka umuntu ukamubura. Niba nzatanga amatangazo kuri radio gusinze ndi option kabisa. Shabura mukobwa mukunda kabisa. Imana izagufasha umubona twe. Erega twakundanye kuva subizi ko twakundanye. Haryo ugeze unyuramo no hariya ntabwo wanyuzemo. Mwapi. Utunyerekereza. Buriya n'umudiga wa danje subizi ko ari ndabizi kabisa. Ntabwo yakene yakurebera gusa nyine Imana iyo ukunda umuntu buriya nako yaguciringa wumva bihagije. Ese wumva wize ko kigukunda we? Icyo ni ikibazo gikomeye. Ariko byivamo turi urukundo ari ikintu gikomeye. Muri imitima hari ukuntu mbwira connecting. Gusa numva mani ko hari kandi ko kiri single. Urumva niyo byaba bitangiye kugabanuka nimubona nzamukonfirma azabyumva kabisa. Okay. Shaka komeza ushakisha u Rwanda n'uruto bro. Wowe se mu mujyi amafaranga ari kuboneka? Amafaranga gake araboneka tu. Batipa mu mujyi niba ari injyaburo nyinshi. Reba uruhu ruba rwarabaye wagira ngo nawe uvuye hanze mwana. Wajya unige muri diaspora. Ubaze. Shaka guteye pisa ariko buriye bwo ngo reka dukomeze. Turebe byako weekend tugiye duhuze dukora. Wahe tugenda mani kanzani. Nuzo wacyamenya gukina igisoros? Ako dushaka nacyo gukina kabya rero. Bitwaye kanzani ari byo amafaranga tugiye kuba duke. Umva nje narumiwe. Uzi ukuntu bimeze? Wa mukobwa wa hano hepfo witwa Jolly. Uramwibuka? Ndamwibuka. Niyirata none ngo mwana yanjye. Imyirato zazayijyana kuri ibaze ko inkuru zose zasakaye. Aratwite. Ngwiki
iki aratwite uzi ukuntu yiyemeraga ibaze noneho yatwise ataranasoza amashuri narabisengeye njye namusengeye zatwite reka da niseka afite na sida shanapi nawe ndamwanga mwe uva ndazikuna umwanga ariko narabisengeye nahoraga mu butayu nsenga Imana nyinginga ngo Imana nanje iranshinze twite none bamutenda umwana no kunari ikinege umva aratwite rero umva indigera nkaha ngaha narumiwa goko none sindi abuteye ukuntu yiryaga numvaga ngiye atapfa kuyakira nizere ko ari umunyonzi wamuteye ngo niba ari umunyonzi ngo niba ari umumotari tano umukarani simbizi ariko gusa nyine nakantu karaho ngaho gaciriritse ibyo ngibyo tunabyihorera none se we Mana nari gukumbuye Mana yanje nanjye nayo ngukumbuye hashize iminsi myinshi na makuru mashasha akira ntujye yabura kanze nkubwire ejo bundi hashize nari ndi kugenda mpita numva nyine nshaka akabiswi nyine ushaka akabiswi urumva birabishe umuntu yabishe ceceka banze wumve ndagenda ndamanuka hepfo gatoya ndangije impita ninjira muri alimentation mbaza ngo byagenze bite wabonye iki ntabuze gushaya babarira umubesha none wagiye kwishyura bura amafaranga yo kwishyura byakugendekeye indubura amafaranga yo kwishyura kuzi kwanyibagiwe Sheilla ngiye umwana w'umubakire mbura amafaranga yo kwishyura none se habaye kibiswi na alimentation si mama Winnie aba yagiye hehe abakiriya babaje bakamubura azatumwe no business yanjye none higwa hasi waramutse nahageze nyine se sumbona ako tujuru harano burakari reba naje abakiriya baje bashaka wunga barakubura ninjye sinige kumanyira igitoki hariya se buriya nsi wasanga ari unyuriyo ese undi mama Winnie wamasanye ntago nta kintu abakwereka ku cya kintu nakubajije ubushize ese ubundi uzumva ryari nawe ko ngiye mfite ibintu byinshi nitaho ibyo bintu nagufasha kubyitaho naravuga ngo nta mahoro mu buzima bwanjye ibyo kwirirwa ungendaho ese nta bandi bantu hari hanze wabuze ese mama Winnie ntabwo ubona ko ubungubu nyine urukundo ntukajya uvuga unkoraho mubu ukinisha ntukajya unkinisha ibyo bintu byinshi ariko nanabigufasha ariko ukanyemera iki cya kintu nagusabye ngabanyeho urwo rukundo rwawe mama Winnie wanyemera urukundo naravuga ngo niba utumva n'ibyo bintu nabigufasha yaba ari n'abana uvuga ngo nibo urimo kwitaho abana banjye ntabwo nabakuragije nta nibwo nteze kuzabakureresha ibyo nabyo jya ubyumva n'amatwi yawe abiri hari igihe nkubwira ikintu kigacyanukira ngo ahandi iyi business rero ngiye kuzayikwambura narakubwiye ngo ngiye kuzayikwambura nyaba ari ngiye uzayicuruza cyangwa nzashaka undi muntu wagusimbura ukeneye urukundo abadamu hanze abakeneye urukundo hanze warakererewe bakeneye n'ababosi baba amafaranga bakaza muri business zabo wenda guhindura ubuzima nkabona ntabwo bishaka n'akazi ntabwo no gukora neza none se ku buryo waje witwaza icyuri cyo ukaza reba ngo naje ndakubura mama Winnie ubona nakeneye urukundo nari umugabo ukeneye winkoraho niko nakubwiye akureba inzobe yawe ni igikara cyanjye turi kumwe nta mahoro ubona turi kumwe mu muhanda ubona turi mu muhanda narakwiye ntukajye gushyiraho amaboko yawe mama Winnie wagiye ucururuka mu madamu mwiza njye naje no mu kazi ntabwo naje gukora inkorakoraho ntabwo ndiravuga cyangwa ibi bitoki birirwa nzakomeza mbumupfakare nawe ngo nta mahoro ndi kwinjira nakubone y'umutipe mwiza na bi umutipe w'ibogari umutipe muremure umutipe mwe zanzayikubwira ejo reka ni mwe ukimubona bisobanuye nyine wabonye umutipe mwiza ni uramuzi nahise mvuga turiya niwe Imana yanjye uriya niwe nahoraga nsengera uriya niwe nasengeye niwe natuye yaswe uramutipe ndi gukora uko nshoboye kose icyo gihe duhura twarakubitanye yaravuye kugura amazi avuye muri siporo nyine avuye kugura amazi mukubita urutugu none amazi yiwe ava hasi aguye hasi turunama twese turatora mugirira karashi ariko icyambabaje nuko icyo gihe yari ari kwihuta nta nimero ze namusabye na byo ubu nazo ufite ariko uko byagenda kose umva na bi ntabwo ndacika intege urabizi ikibazo wasaze wayagaye ngo wabonye umuhungu ngo ibiki nta nimero ze ufite uzamukura na bi uriya muhungu ndamukunda uriya muhungu yitwa ndamukunze ntabwo uzinagiwe nta nimero ze ufite muzahurira he hano icyangombwa nuko namukunze kandi icyangombwa nuko ari we nasabaga Imana nzakora igishoboka cyose Sheilla nzakora buri kimwe kugira ngo uriya muhungu mutsindire abe warasaze wa mwana
ugiye gutura amasashi nishaka ubonye umuntu rimwe wasaze ngo waramukunze nishaka nyatore pfa kubura muhungu azanyemera nzakora igishoboka cyose byansaba kurara hasi byansaba kugenda tangira umuhige rero hariya nshara tumushaka umva uriya muhungu ngomba kumutsindira cyakoze uzakomezamo umugabo w'umupfaka ni isoni mama bino wagiye ihangane byige uyu munsi nyine nakwe ngo gisubizo mpa amahoro ubona iki gikara cyanjye umva toka kuba uri boss ntabwo wazi nyikoresha ibyo ubonye byose urimo uranyumva fata n'ibitoki byawe nimba niyo minzani yawe wirirwa undatira ibintu byawe ndatira ubuzima ni indorerwamo ibintu byiza byose biri imbere yanjye ese navukiye kuruha wowe fata ibyo ufata fata telefone ibyo mbona nibyo cyangwa ndarota ngo my love none my love wowe narigize ngo ni n'ikindi ako Sheilla uziko narigize ngo ni ikindi uziko nkanze nta nubwo namenye igihe wazi mutinde nkawe se ni gute muri telefone handikwa ngo my love ngiki mutinde nkawe udafite n'urwara rwo kwishima ni gute muri telefone haba handitse ngo my love ako Sheilla nzibaho ahubwo ndavuze gusiba siba my love siba ariko utaratangira kuba umurozi wari iki my love iri muri telefone yanjye uza kuyinsibisha nk'aho uramuzi ndavuze ngo siba nsibe my love nyine irebe Najyaga mbona ufite confidence nkagira ngo ni izanyazo ubu se nk'umuhungu ugukunda umeze uko nguko dore ukuntu usa dore ukuntu usa wowe ubu nk'umuhungu ugukunda ameze ate ariko wanyereka kuri uwo muntu ugukunda wowe ubusa warakunditse icyo ufite ubwo cyakuriwe umusore ubwo bwiza gukoresha inzara kwiyitaho iki